aragenda noneho azana amabara hose arataka, amabara y'umukara agenda ataka hose ukajya ubona mbese ni igikoko. Bigaragare ngo ibuye ryihagurutsaga ku butaka rikimotiva nishaka ribe ri mu byondo simba byaracukuraga bikayakura no mu butaka imbere, ariko ibuye warajya guhona kwa n'ubundi buye dusanze ku muhanda. Twe twabonaga ibuye rigeze nko muri metero, ntabwo ari kubona ibuye ryimotiva hasi, ariko wabonaga rigeze nko muri metero rihagurutse. Yakomeze neza cyane inshuti bakunze muri cyane nitwa Venus Habineza, nishimira uri gusimbura no gukurikirana neza uyu munsi mu karere ka Gisagara mu murenge wa Musha mu kagari ka Gakoma, niho nicaye kuri uyu munsi rero ndi kumwe n'umubyeyi umwana ariko n'umwana uvutse mu buryo usa nk'ubutangaje ndetse n'amateka yihariye, niyo mpamvu twagize amatsiko yo kumenya se uwo mwana ubundi byagenze bite. Kugeza muri uyu munsi umwana ugifite ikibazo y'umurebye ku mubiri we ubona ko hari ikibazo runaka, ariko njyewe twaje kumenya ko nyine yavutse mu buryo budasanzwe ndetse yavuka afite amateka adasanzwe umusanzu bitandukanye n'uburyo ki abandi bana bavuka. Niyo mpamvu twashatse kuganiriza umubyeyi we tumenye se undi mwana byagenze bite, umubyeyi byagenze bite, tugiye muri makeya uko ubwira azagenze. Reka mvuge ngo ikaze muri iki kiganiro. Nitwa nde? François Kagari ka Kinana, umudugudu w'Akabanga, umurenge ni wa Musha. Hanyuma tugusanze hano muri Musha, twaje kumenya ko ufite umwana ufite amateka yihariye, ubundi byagenze bite? Ubundi ni ukuvuga ngo uyu mwana ni imbyaro ya gatanu, uwa mbere ni uriya mfite. Noneho ni ukuvuga ngo uyu mwana nabyaye umwana ukurikira nyine uyu mwana wa mbere. Noneho ndigeze nko mu mezi 7 n'igice ivamo, ariko ivamo ari umwana muzima. Noneho naje kongera ashyiraho undi mwana, ubwo mubyaye umwana w'umuhungu, ubwo ngubwo avuka afite ikibazo. Mubyarira amezi 8 n'igice, 9 ataruzuza buri minsi 12 ngo mbyara. Noneho birangije rero umwana amaze kuvuka avukana ikibazo gikomeye, nawe avuka afite uruhu utamenye uko rumeze. Noneho birangije rero umwana aragenda, ubwo ngubwo arahinduka ku buryo naje kuba kwa muganga nza gutaha. Ubwo ngubwo ntashye ndamurwaza ukwezi n'iminsi 3 arapfa. Ariko noneho uwo nguwo nawe yapfuye mukuramo umwenda, nakunkumura kuno impu zigasigara mu mwenda. Noneho ubwo ngubwo naje kongera, ubwo ngo yari uwa gatatu. Ubwo ngubwo naje kongera ishyiraho indi nda ivamo ifite nk'amezi 4, nibwo naje kongeraho uyu nguyu. Ubwo uyu nguyu nawe mushyizeho, ubwo ngubwo nawe avuka ari amezi 7, ariko avuka afite ikibazo gikomeye, nawe uruhu rwiwe ari ishashi. Yavutse uruhu rumeze gute? Uruhu rwari nk'ishashi ubundi. Nimba ubona mbese ikintu nabasha kugereranyiriza ni nk'agakeri k'umutubutubu niba ukazi. Ubwo baje kumufata ibizami bajya gupima, bagiye gupima baza nta ndwara irimo. Ubwo ngubwo nari nsubiyeyo kwa muganga ngo ntore igisubizo, bambwira ko nta burwayi babonye. Barambwira ati jyana umwana, ubwo ngubwo tuzamenya amakuru nimba azaba, ahubwo Imana niyo ibizi. Yavukiye amezi 9? Amezi 7. Amezi 7 avuka afite uruhu rw'ishashi. Rw'ishashi ahantu hose, nta utabona nimba ari umuntu. Aya maso nta yari ariho, ukuvuga ngo yari ibintu bizamo by'imirishyi, nta ngohe wabonaga. Aha hose yari agifubitse, ubona mbese ari ibintu bidasanzwe, ku buryo namaze nk'iminsi 4 hano. Aragenda noneho azana amabara hose arataka, amabara y'umukara agenda ataka hose ukajya ubona mbese ni igikoko. Ubwo ngubwo tuza kureba nyine tubona ibintu biratuyobeye, turagumiza nyine turasenga dutakambira Imana. Ubwo uguhaye umuti w'ibyatsi yaje yavuga usukamo hakanywa ugasenga, nuko tugiye kubona tubona Imana igiye ikora imirimo uko nguko. Ubu ntabwo tuzi iherezo ry'umwana uko bizagenda. Hanyuma ko uri uwo mwana wundi wakuraga n'imyenda byari bimeze bite? Ubundi uwo mwana uko byari bimeze buri ishusho ni nk'iyi y'umwana n'ubundi, kuko byaje n'ubundi mbese nimba uri kureba ahangaha aha mu ijosi uko bimeze,
ni ukuvuga ngo nawe intoki ziwe wasangaga ari nk'uko nguko noneho we hose habaga hameze nk'uko uri kubibona hose ku buryo nta gasura namba wabasha kubona ku buryo njyewe naje kubisanisha sanga uwo mwana n'uyu nguyu n'ubundi bari kimwe ubwo ngubwo gusa nuko Imana ubwo yari ifite ibindi bintu ishaka kugeraho n'umugambi yenda ifite kuri uyu mwana twe tutasobanukirwa ariko ubundi uburwayi bwari bumwe. uwo wa gatatu yaje kwitaba Imana yaje kwitaba Imana maze ukwezi n'iminsi 3. ubu ngubu ufite bangahe bariho? ubu ngubu ufite uriya umwe n'uyu nguyu wa kabiri. abo batatu bandi baripfiriye nyine ntabwo bakiriho. uriya niwe mukuru? uriya niwe mukuru niwe wa mbere. hanyuma ibi bintu wowe utekereza ko biva he? njyewe ibi bintu nabitekereje numva ntago ndi kumenya nanjye isobanurira ndetse ndanabireba birananyobera rwose kugeza ku iyi saha nari ntaramenya ibyo ari byo ubu ntago ndasobanukirwa rero. abaganga ibyo byose nta kintu bigeze bakubwira se gishobora kuba cyagufasha? ni ukuvuga ngo abaganga ikintu bakoze bo barapimye nyine barareba ngo babe babona uburwayi n'ubundi ntibwagaragara bageze ubwo natwe badupima nk'ababyeyi b'umwana ngo bamenye nimba haba hari ikibazo twaba dufite yenda babe bavura umwana nabwo ntibagira uburwayi babona kuri iyi saha mbese nta kintu badukorera babona nyine niko byagiye bigenda. usibye uyu nguyu wavukanye ikimeze nk'ishashi abandi isura bavukaga bameze gute? ubundi ku mbyaro ya mbere uwa mbere n'uriya turi kumwe noneho umwana wasubijeho nawe nta kibazo yari afite wabonaga ko nta n'ikibazo afite namba noneho ibyo byatangiye kuri iyo mbyaro ya gatatu ubwo noneho nibwo naje gukuramo inda nyine y'amezi 4 ubwo ndangije mpita nshyiraho uyu nguyu nawe avukana ikibazo kimeze nk'icya wa wundi niko byagiye bigenda. hari icyo cyeka cyaba kibitera se? njyewe nta kintu numva nkeka kuko bimwe nari ntaramenya ibyo ari byo ariko bigaragara yuko njye mbona ntabona uko nabibara ubundi mbona ari nk'ibintu by'imyuka mibi utamenya uko bimeze kuko hari igihe nk'ubu ngubu urabona afite nk'ishusho urabona ko nta kibazo yenda urebye mu maso ariko hari igihe bigira gutya ukajya kubona ukabona ahantu hose birongeye birapfukiriye n'aha mu maso hose bikazaho ku buryo ubona nta n'ishusho afite ukabona ko nyine n'ubundi byongeye byagarutse bikagira n'igihe nanone ukabona byongeye byagiye. biza mu gihe kingana iki? hari igihe biza nko mu kwezi mu kwezi bikaza nk'inshuro imwe? bikaza nk'inshuro imwe. akagira nk'ishusho imeze ite? iyi shusho y'umuntu irabura ubundi ubundi afatwa asa nk'umuntu mbese ubona ko arwaye buryo hari igihe hazamo n'umuriro akanawuhinda noneho ubwo ngubwo rero iyo umurebye nko mu maso ugira ngo urebe nk'ishusho iyo byagenze uko nguko ubona ari nka wa mwana warwaye kera umaze nk'igihe mbese arwaye nka kuno umuntu aba yararwaye arembye ari kuzahuka yoroherwa niko kuntu uba ubibona kuko ubona ari nk'umuntu mbese navuga ko ari nk'umuntu ubona ari nk'umuntu wenda wapfuye akazuka niko nabasha kubigereranya niko uba ubibona ariko gusa nk'uko nguko iyo bimaze igihe bitaza nibwo ubona afite akanga nibwo ubona ko bagana nk'abana bakabona mbese nyine mu buzima busanzwe nuko bimeze. agakina n'abandi bana se? arakina nta kibazo. bafite imyaka ingahe? amaze kugira umwaka n'amezi 4. usibye ibyo nta kindi kibazo ajya agira? nta kindi kibazo nta n'uburwayi bundi ajya agira budasanzwe uburwayi buza n'inkubuza n'ubundi ku bandi bana keretse icyo kibazo gusa. hanyuma iyi myuka mibi utekereza iva he? jewe ni ukuvuga ngo imyuka mibi ntabwo wamenya ahantu ituruka kuko ntiwamenya ngo ni naka uyifite na nyirarunaka ntiwanamenya ngo yenda imyuka mibi yazanywe n'iki ngiki wowe ubona ibintu gusa bizi. mu rugo se nta hantu wigeze nibura abikira ukuvuga ati bishobora kuba aribyo byankurikiranye? oya mu muryango twebwe mu muryango bigaragara yuko
umuryango w'imiryango ya kera n'ubundi ntijya ibura ibintu nk'ibi ngibi, ariko jyewe ntabwo nigeze mbicaho iteka ngo mvuge ngo ni umuryango ubikora, ariko byigeze kuba ariko muri- noneho Mm. sinabura kubivuga n'ubundi mu muryango ntabwo byaburamo, kuko nk'ubu ngubu mu minsi ishize twagiye kubona tubona haje ibintu bitera amabuye, Mm. noneho rero muri uko gutera amabuye biratera rwose, abantu bose baranabimenya baranabireba, n'abantu baranadusura nabo barabireba. Mu by'ukuri ibintu nk'ibyo ntiwamenya uburyo ki biba biri gukoramo. Ubwo rero jyewe nkimara kubibona uko nguko yenda nasa nk'uwasanije nkavuga nti se ubu ngubu yenda icyakoze ibi nticyakora n'ibindi, niko kuntu njye nabitekereje mu mutima wanjye, ariko nyine si nabigira ibintu birebire. hanyuma se mu rugo yenda nko ku babyeyi cyangwa se kuri ba sokuru hari uburyo ki abantu kera baranaguraga bagatekera, ubwo wasanze bimeze bite? Jyewe ubundi ibyo umuryango navukiyemo ntabwo ibyo ngibyo ngiye nigeze mbihabona, nta n'ibyo nigeze mbona rwose bakora bidasanzwe. Njye nabyirutse mu muryango wacu dusenga Imana yo mu ijuru, ibintu byose ubona ko ari ibintu biri mu Imana, ariko noneho urabona ninjiye mu wundi muryango, ubwo uwundi muryango wose sinasobanukirwa ngo bakora gutya bakora gutya, ibyo ni ibintu ntarasobanukirwa neza. ntabwo umugabo yigeze akubwira se nibura ko hari uburyo ki baba babikoraga ariko bagateka ko ari byo byankurikiranye? Aya ibyo ntabwo twigeze tubiganira. mwese iyo mubiganiriye mu rugo biba bituruka hehe, ari nde ushobora kubibatereza? Twebwe iyo tuganira mu rugo kuri iyi saha nakubwiye ko kuri ino saha ntigera amenya ngo ni runaka unterereza ibi bintu cyangwa ni runaka wankoreye ibi bintu, twebwe tubona biza tukabona bigenda uko nguko. Ubwo iyo tubibonye uko nguko nta kuvuga ngo turavuga ngo ni runaka ni nyira runaka, twe ni ukwiyambaza mu ijuru tugasenga gusa, Imana aba ari wowe ugira ikintu wadukorera nta kindi. nkaho iyo ubonye umwana wawe ahindutse gutyo ubyakira gute? Njyewe nk'iyo mbonye umwana wanjye ahindutse gutyo mba numva nyine mu mutima wanjye ufite ibyishimo birenze, kuko mpita mbona ko mu ijuru hari Imana irenze ibyo byose, mpita numva yuko uko byagenda kose njya ndeba nk'uyu mwana yenda nk'iyo mufite nk'umubyeyi wiwe byonyine kuba mufite nko mu biganza, mba numva nagenda mbwira umuntu wese ati wabonye Imana icyo ikora, wabonye icyo Imana ikora, bitewe n'aho mba mbona avuye. hanyuma kubyara umwana ukabona afite ishusho nk'iy'inyamaswa, icyo kiba cyakiriye gute? Njyewe ni ukuvuga ngo urabona ibintu byari bimbayeho ubwo inshuro ya kabiri, nkimara kubibona uko nguko urumva ku mbyaro ya gatatu nibwo icyo kibazo cyatangiye, ndangije ubwo mbyara uwo mwana, maze kumubyara mbibonye uko nguko ndavuga nti yenda ahari muri iki gihe hariho indwara nyinshi yenda ntiwamenya mu minsi y'imperuka iba iri kugenda bibaho, noneho nongeye ndavuga nti reka noneho ndebe umwana ngomba kubyara, ku buryo numvaga ko muri gihe mfite ibyiringiro by'uko nubwo nabyaye uwo mwana yuko hari igihe yenda Imana ishobora kumpa umwana muzima, nibwo naje kubyara uyu. Ku buryo mara kubyara uno mwana kubyakira ntabwo byanshimishije, nta nubwo numvise binejeje, ku buryo maze kumubyara nkimara kumubyara banyeretse ngo umuganga aje ambwiye ati ubyaye umwana umeze gutya, ni ukuvuga ngo nahise nyine mubwira ati arambaza ati wumva umeze ute, ndamubwira nti jyewe ndumva nta kibazo, ariko nahise ngira ikibazo nyine numva muri jye sinzi ukuntu bigenza. Ubwo rero shatse ikingaha ubwo biba birangije rero ubwo ngubwo maze kumubona nyine numva nabyakiriye nk'ibintu nyine bisanzwe, nta kindi nagombaga kurenzaho, nta n'ikindi nagombaga kugabanuraho. Ubwo ni ukuvuga ngo nyine ubwo nabyakiriye uko ndi kubibona, ubwo nyine nahise mbona ko ubwo nta kindi nakora. mu muryango uvukamo babifata gute? Mu muryango mvukamo nyine nabo babifashe nk'ibintu nyine babona bidasanzwe, baravuga ati ni ugusenga cyane nta kindi twakora tukiyambaza iyo mu ijuru. uwo mwashakanye mwarasezeranye? Twarasezeranye. hanyuma se ubukwe na nyoko bukwe babyakira gute?
nabo nta kibazo. uba nta kibazo bibateye Nta kibazo bibateye uretse ko nta n'abo tunafite, nta data bukwe na sobu, n'indi miryango. yose ubona ibyakira gute nayo nyine ibyakira uko nguko, nta kundi babigenza, bo baba babibona uko nguko nyine bakabyakira uko nguko. hanyuma uzakomeza kubyara cyangwa bavuga ati nzarekera aho ngaho, gahunda ufite ni iyihe ku bana? njye gahunda numva mfite, numva n'Imana ibishoboye yabimfashamo, njye nareka kubyara nkabirekera aho ngaho. ntabwo iyo utekereza se kumenya intandaro yabyo nese ubwo igutera kugira ibyo byago byose? intandaro buriya nashatse kuyimenya inshuro nyinshi, nashatse kuyimenya inshuro nyinshi, ariko noneho kumenya intandaro y'ibintera ibi byose, njyewe ubundi nabisabye Imana, mbwira Imana nti Imana yanjye ni wowe ugomba kunyereka intandaro y'ibi byose, ukanyereka iherezo ryabyo, ukansobanurira impamvu ibitera, kandi ukabimbwira n'abandi bose ku buryo nabasha kuba nabibabwira nabo bakabimenya. ni ukuvuga ngo sahiyi ni umukoro nahaye Imana, niyo igomba kunsobanurira, nta handi ngomba kuba nabariza. ntabwo wigeze ujya kubaza abavuzi gakondo se? reka da, ntabwo nigeze njya kubaza. kubera iki? kubera yuko se ubu ngubu namenya mbariza hehe? nta muntu wigeze ukurangira se? nta muntu wigeze undangira, n'abakurangira nyine ni ukubwira ibintu byo hirya no hino ukumva ntago wabibamo. uba wumva nta bwoba ufite se kuko ushobora kuzabyara n'undi mwana ukaza afite icyo kibazo? ubwoba nyine mba mbufite, kuko ntago wabura kugira ubwoba. kubera ko impamvu utabura kugira ubwoba, urabona nimba ubonye ibintu bidasanzwe, ubundi ntibyabura kugutera ubwoba, kuko nubaye igihe njya nicara nkavuga nti yenda nshobora kugira gutya nkabyara, nabyara yenda nkabyara umwana ufite ikibazo, nabyara umwana ufite ikibazo n'ubundi ugasanga ni bya bindi. ubwo rero nkumva ko ubwo bwoba mbufite muri jyewe, ubundi ku buryo numva rwose Imana imfashije no kubyara nanabireka. hanyuma bwa mbere ubyara umwana akagira ikibazo ukabona afite icyo kibazo cy'imiterere, umugabo yakwakiriye ate? umugabo yanyakiriye neza, nta kibazo, mu buzima busanzwe yabonye ko ubwo nyine nta kundi, nta kindi kintu yarenzaho, ku buryo nyine yabirebye nyine nawe biramuyobera, nyine biranamuhangayitsa, biranamubabaza, ariko mu by'ukuri ntago yigeze antererana ngo abifate nk'aho ari njye mbyihamagariye. we yabifashe yuko nyine ari uko nguko bigenze, nta kundi, arambwira ati twishyire mu Mana, nta kindi twakora. usengera he? nsengera mu Badivantisite. hanyuma ndagira ngo umubwire kuri icyo kintu kijyanye n'imyuka, biza ryari nko mu yahe masaha? ni ukuvuga ngo ubundi ntago wamenya amasaha, kuko hari igihe ujya kubona nyine ukabona umwana yahindutse, kuko hari igihe afatwa ari nk'ibicurane cyangwa se ari nk'inkorora cyangwa se n'uburwayi, ukabona ni uburwayi busanzwe, ndetse nkanamujyana no kwa muganga, ku buryo ngenda nko kwa muganga bakamufata yenda n'ayo maraso, bamufata amaraso bakambwira ati nta malariya, bo nyine bakampa imiti yo kuba nyine namufasha nkamuha, ariko noneho ukarushaho kubona mbese umubiri wahindutse ukundi kuntu utabasha kumenya, ku buryo nyine usanga uruhu hose rwahindanye, hose no mu mutwe, ukabona nyine ni ibintu biteye ubwoba. ubwo iyo bigenze uko nguko nyine mpita njya kwa muganga ngo ndebe ko hari ikintu bamfasha, ubwo nyine biraza bikagira igihe nyine ubwo bikijyana, nuko bigenda. iyo shashi ijya igaruka? oya, ishashi ntabwo igaruka, ntabwo igaruka ishashi, gusa nyine ni ukwihinduranya k'uruhu, nyine kuribona ameze mu ijosi no mu ntoki, usanga aha mu mutwe hose ariko byagiye bigenda, no mu maso kumwe ugasanga hose byapfukiriye. hari undi muntu wo mu muryango wanyu se wigeze ugira ikibazo cy'uburwayi budasanzwe? ubundi igihe ibintu ni ubwa mbere nabibonye mu mateka, nabo nagerageje kugenda mbaza, yenda turi nko kwa muganga, yenda nkimara kubona ibyo ngibyo barambwira ati ibi ni ibintu natwe tubona byatubeye bidasanzwe. ubwo rero n'uwo
yenda n'uje nawe akabireba arabireba nawe bikamuyobera akavuga ati koko ibi ni ibintu bidasanzwe. hanyuma ku bijyanye n'abaturanyi bo bagufata gute? ni ukuvuga ngo abaturanyi bo urabona imitima y'abantu ntabwo ihura, buri uwo ari we wese ateraho umusada wo kwivugira icyo ashaka. ni ukuvuga ngo bamwe hari abaza bakajya bagenda bavuga ati ni igikoko noneho yabyaye, hirya nanone undi akaza ni igikoko noneho si umuntu nawe uzagenda urebe. ubwo mbese aba ari amagambo yagiye acicikana bavuga ko ari igikoko atari umuntu, uko yongeye yabyaye igikoko atari umuntu, ni uko kuntu baba babifata ubundi nta n'ukundi baba babibona. kandi ariko nubwo babivuga ngo ni igikoko si umuntu, nanjye nkurikije ibyo mba uko nabibonaga n'uko ndeba narabyakiraga kuko nanjye ariko nabibonaga. hanyuma bakimara kukubwira ko wabyaye igikoko wigeze wemera ko reba mubyaye se? urabona kwa muganga ntabwo bakubwira ko ari igikoko, bo bakubwira ko ari umwana, kandi n'ubwo ubona nyine kwa muganga nabo baba bamukorera ibishoboka byose nk'umwana nk'abandi n'ubundi. ubwo rero ni ukuvuga ngo kuvuga igikoko ni abantu babyishyiriraho, ni abantu babitangiye nyine babivuga twageze aha mu rugo tukiri no kwa muganga nyine ku bagenda baza bavuga ati ni igikoko yicayeho ntabwo ari umuntu, ariko nyine bigenda nyine bishyira gake gake ko nguko ntibagomba kubivuga cyane. hari abandi bantu muvukana se? muvukana n'abana bangahe? barashatse? ni abasore? ni abadamu. barashatse? hari uwigeze se ugira ikibazo nk'icyawe? nta wigeze akigira. hanyuma amaherezo uba wumva bizagenda bite? urahagarikira aho ngaho? amaherezo nyine navuga ngo amaherezo ni Imana iyazi, kuko ntabwo wamenya iherezo ryawe ngo rizagenda gutya. gusa igihari cyo nyine mba numva amaherezo ari Imana ubundi igomba kumenya uko byagenda, kuko nta kintu nabasha gukora mbona. n'icyo mva babwira badukurikiranye? n'icyo mva babwira abantu badukurikiranye bumvise inkuru bakavuga ati se birashoboka? buriya gihe nk'ikintu nabwira abantu bari kudukurikirana nshingiye ku by'Imana yagiye ikora, yenda kuri uyu mwana nkabona igiye imushyiraho isura, navuga nti igihe ikintu nabisabira ni ukujya bahora badushyira imbere y'Imana, basengera iki cyifuzo cyo kuba umwana yakira, basengera icyifuzo cyo kuba Imana yagumiza ikadukomeza ikaduha kubyakira, bakaguma badushyira imbere y'Imana ndetse ntibabure no kuba bavuga n'amazina yacu, bakajya bavuga ati nta mama w'umwana witwa gutya na gutya, bakavuga amazina yanjye, bakavuga n'umwana bakamushyira imbere y'Imana, ku buryo nabaha nk'umukoro wo kuba bajya basaba Imana kuba hari ikintu yabasha kuba yakora igahindura ibi bintu, noneho natwe tukaba twabona uburyo ki twashima Imana. icyo nabasha kuba nabisaba. murakoze cyane. murakoze cyane. ndimo nibaza nti ikibazo cyo gutera ku nzu batera gute, biba byagenze bite? ni ukuvuga ngo ukuntu byagenze hari nko mu ma 12:00, noneho ngiye kumva numva amabuye arakubise, ibuye rikubita kuri ibi dirishya rya haruguru y'aka kazi, noneho birangije ndasohoka, nsohotse ndareba ati se gusa abana barimo baterana amabuye mu muhanda, ndazamuka ndebye sinakwigera mbona abana, noneho ndangije ubwo bigeze mu ma 12:30 nka 30 amabuye aburufaye, bayatera hano hejuru ku mabati, bayatera hano hejuru ku mategura. ubwo ndangije umugabo yari ari aho hirya ndamuhamagara ndamubwira ati ngwino turimo turaterwa amabuye. abangije aje rero ubwo ngubwo asanga amabuye ni urufaya, ahita ahamagara abaturanyi kimuze murebe abantu bari kudutera amabuye twayobewe abariho. arangije rero ubwo ngubwo ahise agenda azana abaturanyi,
bakigera ahangaha amabuye ahita aba menshi ubwo ngubwo abaturanyi bahita bajya aho hirya bavuga ati ubu noneho tugiye kwambara turebe umuntu uri gutera amabuye izi saha ngo barazamutse haruguru mu bishyimbo barahigahiga hose barahigahiga umuntu ntibabasha kumubona bahagarika nko mu ma saa tanu za nijoro bahiga kandi amabuye akiri menshi akigwa ku nzu akigwa ku nzu noneho ubwo ngubwo buracya ku munsi wa kabiri ku munsi wa kabiri nabwo amabuye bigejeje kwa ya saa 12 n'igice n'ubundi ubwo ngubwo saa 12 babanzaga agatera nk'amabuye nk'abiri yarangiza ubwo agahurika noneho saa 12 n'igice amabuye agahita atangira agatera ubwo ngubwo ku munsi wa kabiri habayeho kuba twakwitabaza n'ubuyobozi nabwo buraza burareba ubwo n'irondo ry'umwuga riraza rirareba barahigahiga ngo barebe ko babona umuntu ntitwigera tumubona ubwo turangije tubuze umuntu ikintu twahise dukora ubwo ngubwo twararebye bituyobeye tujya mu nzu turaryama ubwo amabuye akiri menshi ubwo noneho bukeye ubwo tumaze kuryama twagiranye nko mu ma saa 6 za nijoro ubwo ngubwo ndamubwira ati reka dusenge tuyamaze Imana turebe ko wenda Imana hari ikintu yabasha kutugaragariza ubwo twaje gusenga ubwo ngubwo dusaba Imana ati Imana aya mabuye watwereka icyisi inyuma y'aya mabuye uyu munsi ni mu karere ka Gisagara ni mu murenge wa Musha mu kagari ka Kimana niho twerekeje kugira ngo tuganire n'umwe mu bagabo twaje kumenya amakuru ko hashobora kuba hari abantu batera amabuye ku nzu ye ariko abantu barashakishwa ntibaboneka kugira ngo tumenye ukuri ese koko ni abantu cyangwa se wenda n'izindi mbaraga zidasanzwe zaba zibikora hashize igihe kigera kuri byumweru nka bingahe amakuru tuyamenye tugenda dukurikirana buri munsi ku munsi batuvuga bati n'ubundi ya mabuye aracyagaruka ariko kugira ngo tumenye se koko ayo mabuye agira ubwite yigeze yabona yigeze aterwa ku nzu ye ese koko arahari impamvu tugira ngo tuganire niwe turi kumwe kuri uno munsi reka tuganire reka dutangire ikiganiro cyacu muraho twagutse nitwa Nsabimana Jean Pierre ndi umugabo ndubatse mfite umugore umwe n'abana babiri hanyuma mu minsi yashize hari amakuru yagiye avugwa akugarukaho avuga ko hari uburyo cy'inzu yawe iterwaho amabuye esa nk'udukiramo muri makeya byagenze bite amabuye byabayeho ko mu cyumweru gishize kuwa gatatu ubanziriza iki cyumweru kivuyemo ngira ngo niho byatangaye cyane kuko aribwo amabuye yakoze ku manywa ariko ubundi yari yahereye ku wa mbere w'icyo cyumweru tangira saa 12 za nimugoroba birangira saa 7 z'ijoro buracya ku wa kabiri wacyo w'iki cyumweru n'ubundi yatangiye saa 12 yarangiye saa 6 n'igice za nijoro ku wa gatatu w'icyo cyumweru nibwo yateye ku manywa abantu bose noneho bahari kuko bwa mbere ku wa mbere twabanje kugira ngo n'abantu bayateraho abaturage ndetse n'abayobozi b'akagari ka Kimana bagerageje kudufasha n'iryo joro dushaka abantu barimo batera ayo mabuye birindira bigera mu masaha nta muntu umwe turabona kugeza ubwo byahagaze no ku wa kabiri abayobozi baradufashije n'ubundi kuko n'ubundi byagarutse saa 12 z'umugoroba nabwo baragarutse barongera badufasha ndetse bamenyesha n'umurenge wacu wa Musha umuyobozi w'umurenge arimubwira ndetse avuga ko we buzakena wakaza kureba icyo kibazo ko kimeze ubwo ku wa kabiri byarateye turahiga abantu baraza hari abantu benshi cyane n'ubundi abatera amabuye turabura ku wa gatatu mu gitondo rero nibwo byatangiye saa 11 za mu gitondo tukabona amabuye noneho arikura ku butaka ibuye rikemotiva rikazamuka hejuru rikaza rikitura ku nzu ariko byaje kugeraho noneho bikajya biterura amabuye bikaza bikayata ku muhanda aho abantu bari bahagaze ariko nta muntu n'umwe byateraga ibuye kuko nta n'uwahakomerekeye mu minsi yose byateye nta muntu bigeze bitera ibuye uretse inzu yanjye yangiritse amabuye yagwaga hejuru y'akazu k'amabati kari ruguru hano yenda mwakabonye hari nk'amabuye yaguye menshi kuko amabati yaratobaguritse buriya harava nta n'uwararamo ahandi ni ku nzu nini yitegura amategura amenetsemo ntago ari menshi hamenetsemo amategura nka 5
ariko n'ubundi kugeza n'aka kanya n'ubundi nimugoroba ujya kumva kuva biteye amabuye 3 biteye amabuye 4 bugacya mu gitondo ntandi mabuye twumvise ariko amabuye yaragabanutse ariko n'ubundi amabuye yaracyaterwa. ayo mabuye ndi kwibaza ntabwo ari abantu bayafata ngo bayatere wumva ari nk'iki kiyatera? Ntabwo ari abantu kuko twaragerageje kugota ahantu hose dukura abantu mu nzira dukura abantu mu rugo aho amabuye yazamukaga dukura ahantu munsi y'urugo aho amabuye yazamukaga n'ubundi amabuye akangaga haguruka akadusanga ku muhanda twabaga turi ko kugeza n'ubwo ubuyobozi bwavuze ati abantu bose bari mu rugo bavamo baragenda kugeza ubwo amabuye atoragurwa yose ari mu rugo yari yahandagaye byahandagaje ashiramo n'ubundi amabuye yarangaraterwa bigaragare ngo ibuye ryihagurutsaga ku butaka rikimotiva nishaka ribe mu byondo simba byaracukuraga bikayakura no mu butaka imbere ariko ibuye warajya guhona kwa n'ubundi buye ridusanze ku muhanda twe twabonaga ibuye rigeze nko muri metero ntabwo ari kubona ibuye ryimotiva hasi ariko wabibonaga rigeze nko muri metero rihagurutse nuvanga imba warazaga mu rugo uje kureba mu rugo ngo nabwo urebe ko ribuze guhaguruka byahitaga bijya guterura munsi y'urugo nuko ngo byashobora guterura munsi y'urugo cyangwa haruguru cyangwa se mu rugo ndani imbere mu gipangu hano ndi kwibaza byatangiye muri uyu mwaka cyangwa n'umwaka washize? ni muri kiriya cyumweru gusa muri uyu mwaka wa viziyo veni ndeba habaye ibibazo nta wundi mwaka ibintu byiza bimbaho muri uku kwezi kwa 4 gushize. Muri uku kwezi kwa 4 niho byabaye gusa? niho byabaye. N'amabuye bagangana gute? Ni dutoya ni amabuye manini aranavanze n'udutonya ariko dutoya byaduteye inyuma aho amabuye manini twe twamaze kuyakusanya urabona kugenda gatora utubuye duto turinganiye n'ibimene by'amategura n'ibisima ahantu n'amagana yasenye n'ibisima ubundi ni ibintu byamotivaga ibuye riri hasi aho ngaho ntago bavuga ngo ni amabuye adasanzwe ni amabuye asanzwe yacu rwose yacu. Izo mbaraga ni umuntu ashobora kwibaza zituruka nkawe nimba usenga niba utarasenga yenda sinzi uraza kutubwira nkawe izo mbaraga wumva zituruka? Imbaraga abadayimoni babaye benshi barahagurutse ntabwo wamenya ngo imbaraga ziraturuka ariko kugenda kose n'imbaraga z'abadayimoni kuko mu gihe utabona ikintu kirimo gikora ikintu aho ngaho kandi ukabona ikintu kirimo kirakora muvoma kandi ubona ikintu kidasanzwe iteka nta kintu kigikoresha abadayimoni. Ubwo rero nuvuga ngo niba ibuye ririmo rihaguruka hasi rigafata metero 3 ubutumbagira rangiza rigafata umurambararo wa metero zirenga 6 rihangiza rikagwa ahantu rishaka ko rigwa nta muntu uri muri twara urumva n'imbaraga z'abadayimoni kuko ibuye ryahagurukaga hara munsi y'urugo rikazamuka rigafata zigatumbagira ryagera kuri nivo y'ino nzu rigatambika rikaza hejuru gutya rikikubita kuri kariya kazu k'ibati kwango ryashobora kuva mu rugo mu gipangu rikazamuka rikazamuka cyarangiza bikarikatisha bikarizana bikarita kuri kano kazu. Noneho njye iryo niboneye mu gitondo isaha 11 za mu gitondo ryahagurutse munsi y'urugo rirazamuka rijya mu kirere rigeze kuri nivo y'inzu rihita ritambika hejuru y'inzu riraza ryikubita kuri kano kazu ka ruguru ubonye riturutse hepfo hariya nta muntu rwose nta muntu wari uriteruye ko narabyiboneye. Noneho bukurikiyeho niyo mpamvu mbikubwira ngo ni inkuru yari iriho n'abantu benshi cyane kuko abantu benshi cyane bari bataye n'akazi kabo bose barimo bareba bahagaze hano ku muhanda kuko byabaye ari ku manywa y'ihangu inzira zose twarazikoresheje ngo turi ko nta muntu uri mutera ariko ntawe. Ni mu gitondo gusa bize cyane nimugoroba? Ku manywa byaje rimwe ariko wa gatatu ubundi mbere yo ku wa gatatu byaje ku wa kabiri no ku wa mbere no muri no minsi niyo bije n'ubundi biza nimugoroba mu masaha yo guhera saa 12 gusubira inyuma. Ntabwo biza buri munsi ariko? Ntabwo bikiza buri munsi nk'ubu nimugoroba ntayo byari biteye ariko umunsi w'ejo none byari byateye amabuye 3 ariko ntabwo bikiza buri munsi. Hari umuntu ushobora kuvuga ati nturanye n'abaturanyi babo baza ari babiyoherereza ibyo bintu koko birashoboka ko yenda ari umuturanyi cyangwa n'izindi mbaraga utazi naho zituruka kuko hari uburyo umuntu aturana n'umuntu akavuga ati bikaba runaka ashobora n'ubundi mbona tutabaye neza. Hari umuntu ukeka abikora? Nta muntu ushobora gushyira mu majwi gusa bajya bavuga ngo inyuma y'umuntu haba hari undi
ariko nta muntu ushaka gushyira mu majwi kuko nta n'uwo nzi, icyo gihe naba ngiye kubeshya, kandi ntabwo nemererwa kubeshyera umuntu ntamufashe cyangwa ntanabizi, ko nsengera muri ADPR, icyangombwa cyacu tubonye ibintu bidasanzwe tugirwa n'amasengesho nta kindi. icyo ngiye gukurikiza, hari umuntu ushobora guhita yumva ati wari umupagani, imyuka mibi n'ubundi yakugendereye, none ngeze n'amahirwe bigiye gusengera muri ADPR. Icyo kintu ntabwo nkaho ujye wicara ngo usenge Imana usabe kukwereka ahantu bituruka. Buriya ni nabyo nshima Imana, kuko uriya munsi wo kuwa gatatu biza ku manywa byantesheje umutwe, ndasenga nkora ikintu cyo gusenga, mpamagara n'abandi nabwo buri muntu ahari wanora yina nsenge, nabura Imana ko byanze bikunze bigeze kure wibutsa imirimo Imana wakoze, nabura ubwo ati Imana nubwo naba ndi umunyabyaha ariko irengagiza ibyaha byanjye uyu munsi untabare. Navuze Imana nabura imbuza umuntu urimo nkorera ibi bintu, bahasi bishyiriye ku manywa, iba ari n'umuntu afatwe cyangwa iba ari n'abadayimoni bagiye ku manywa. Imana yankoreye ibintu byiza cyane yo kabyara, niyo mpamvu byaje kuwa gatatu. Kuwa gatatu umunsi wose turabibona, abantu bose barabibona, naho wari gukeka ngo ni runaka urimo untera cyangwa ugira gute bivaho. Ubwo nshima Imana ko n'ubundi byabikoze, n'ubundi aranagabanuka, kuko ku munsi wa mbere byateye amabuye atari munsi hafi ya 200, ku munsi wa kabiri byateye amabuye nabura, ku munsi wa kabiri nibwo byateye amabuye nabura nka hafi nk'150. 200 yose kurunze, ko hari ikirundo hara kwirembo kinini urakibona, andi yaranyabagiye, baratoye ingorofani iruzura. Kuko ku munsi wa gatatu ho ntabwo ari kuyatora ngo uyabone ko byateraga ku rugara rw'umuhanda. Ku munsi wa gatatu ibaza ibintu byahereye saa 11 za mu gitondo kandi bitaruhuka, bikageza isaha y'isa 6:30. Ibaza amabuye byari bimaze gutera, kiramuye menshi cyane. Niyo mpamvu rero nshima Imana ko kugeza izi saha byagabanutse. Imana ifite ikintu yakoze, kuko iyo biza ko ari ibicumuro cyangwa ari ibyaha byanjye, cyangwa se n'undi muntu nakosereje, cyangwa se ari umuntu uvuga ngo bamwe barambwa se nta muntu wibye, ahubwo abantu murabizi neza imibereho yanjye. Nta muntu wakubise mbese kuri ndindi rengana gutyo ubona ubu nta muntu turarwana. Yenda ntabwo umuntu yabura umuntu bavugana, yenda n'utuntu yenda buriya bajya bavuga ngo mu nzira ntabwo umuntu wese umuseke igoroye, ushaka kujya mu nzira ntubure umuntu muba mwagirana akabazo, ariko mu buzima nta n'umuntu turatukana cyangwa tuyaradutongana, kirazira nta muntu dutongana, keretse yenda umumama umwe wo muri famiye tujya tugira hano niwe uzana utuntu twinshi cyane tugasanga atumye umuntu avuga nabi, ariko nawe ntago ayo majwi tugeze tuyamushyiramo. Ariko mu buzima bwanjye igihe nta muntu njya ntongana nawe, ntawe tujya turwana, mfata inzira nkigendera nyine ibyanjye mbikora ntuje, no kugira ngo ibiza abantu bose baribazaga bigenze bite bimeze bite, natwe biraducanga, ariko nshima Imana ko bigenda bigabanuka. abakozi b'Imana se ntashobora gufasha baransengeye bihagije, nubwo tubitakundaga ko twegerana kubera uzi ko bitemewe, insengero zirafunze, nta bantu bemerewe guterana ari igikundi, bitewe n'uko buri muntu aba agomba guha undi umwanya kugira ngo hatagira uwanduza undi. Kuri telefoni baransengeye, hajya bakambwira ati ngaho haguruka mu dusenge, nkabyuka saa 9 z'ijoro, bagafata amatelefoni, buri muntu na telefoni yanjye ifite telefoni nkayifungura, tugasenga mu buryo buhagije. Mpamya kandi Imana yaranyumvise, niyo ndebye uko iminsi igenda mbona Imana yaranyumvise, kandi naho byagaruka ntabwo byambuza kuguma mu masezerano y'Uwiteka, kuko ntabwo navanga ngo ngiye kuraguza ngo ibintu bimereye nabi, sinshobora. nta muntu wakubwira ngo ujye kubaza benshi barabimbwiye uwo munsi, kuko mpamya harimo n'uwangenzeho cyane, arambwira ngo nimuhe n'imyirondoro yanjye ajye kumbariza, ndayimwima ndarahira. Ubu mfite n'amamesaje kuri telefone hano yanyoherereje, kugeza n'ubwo ngo harimo yararimo yagendaga nywera, babwiraga ngo hagaritse amabuye y'iwanjye, none nanze kumwishyura ngo nzamubona zanyica. Noneho ibyo byose bivaho ko numvaga byose ari ibikangisho bya shitani. Namwandikiye mesaje ndavuga nti ntakira kanaguhaye, urabizi neza nyatse imyirondoro y'umuryango nta naguhaye, kugeza n'ubwo nabwiye nti nkeneye ahubwo umuntu waguhaye imyirondoro yanjye kugira ngo njyane aho hantu wahanjyanye nahagutse. Ubwo nta hantu nigeze njya, byaje gutyo nicara gutyo nyine ndatuza Uwiteka niwe ugenda yikorera imirimo. ntafite ubwoba ko ibi bintu bishobora kuzagusenyera inzu burundu? Biranashoboka kuko imba nsigaye nshyiraho amategura buri munsi, nsimbura ngenda bikongera akagaruka akongera akagwa ahandi mabuye gutyo na gutyo na gutyo. Mpamya yuko n'ubundi ushaka kuzayisenya, ariko buri Imana nizi aho nzerekera, ko nzerekera kugeza akanya se nzerekera aha, ariko nibikomeza ubu urumva nyine nzimuka cyangwa se ncumbike,
ariko kugeza aka kanya nyine turakiringiye iby'Imana izakora. dusoza n'icyo wabwira abadukurikiye. Iyo bakurikiye icyo mbasaba cyo n'inkunga y'amasengesho ko ntago norohewe, ko kandi iki cya kabiri ntago icyo ari igipindi, nta nubwo ari ibinyoma. Ibi ni ibintu byabayeho ku manywa y'ihangu, ibi ni ibintu abaturanyi bakoreye ubugenzuzi amajoro menshi bahiga abantu bakababura. Ibi ni ibintu abayobozi babashije kureba bagacekinga bagasanga nta muntu utera amabuye, bakabona ko ari imyuka mibi. Icyo nasoza mbabwira cyo no kunsengera, nta kindi murakoze. Ariko yenda aka kantu n'ubwo kadahuye kugira ngo umubwire ku bijyanye n'umwana. Buriya mwana naje kumenya ko afite impuza ziriya ndwara. Ya myuka mibi nta hantu yabihuriye n'ibyo woherereje umwana wawe. Umwana ngira ngo we mwamubonye ko yenda benshi bo ntibanamubonye, n'abanyamakuru ntibigeze bamubona bavuye aha. Ariko iyo ukurikije ibibazo twahuye nabyo cyane ubuzima twagiye duhura nabwo, kuko ngira ngo mu bana ba ubu ngubu uyu mwana ni uwa 5, ngira ngo yenda madamu yababwiye baganiriye, ariko ngira ngo kwa muganga simbuze amafaranga arimo ashyika hafi 700 maze gutanga i Butare mu buryo bwo kujya mu buryo bwo kubyara, mu gihe umugore uko yatwaraga inda iteka ahuraga krize ari zivamo ari abapfa, ngira ngo muri 5 ni bana 2 dufite. Ariko niyo ukurikije uhita usanga ibyo bintu bihuye, tuvuga ati n'ubundi byose ni imyuka mibi, byose bera mu myuka mibi, ubu n'ubundi byose bifitanye isano, nubwo tutaramenya aho bikomoka, ariko nyine byose bifitanye isano. Ariko Imana nta na kimwe tuzashyira ku mugaragaro, byose zabishyira ku mugaragaro.